别趴着，走。Krista, turabona mani kuna kwa tumushyira pembeni, tumushyira pembeni. Oya, mpamvu tumushyira pembeni. Ariko ko noneho mbona akazi kamaze kumbana gakera, urambonera ukuntu ndi kugenda mpomba. Ako ni ukubera amaze iminsi naragiye akazi kanjye ntakikitaho, abakozi bariraye neza neza. Ariko muri iyi minsi umva, guhera muri uku kwezi kwa kabiri ngiye kuzajya nirirwana nabo. Urambonera ukuntu ndi guhomba 200,000 byose. Ntabwo ibi bintu byazavamo. Nzajya gukorana nabo, nzajya nirirwana nabo, nirirwe ndeba ukuntu bakora. Dore bariraye kubera mba nahari, basigaye bakora ibyo bishakiye. Yagiye imvura buri munsi mu gitondo nimugoroba, sinzi n'ibyanga nabyo rwose. Mu cyaro nabaga nibereye aho, none ni ukubyuka nkoropa saa sita nijoro. Goko wazajya no kwirebera mukecuru, kuko n'ubundi ibi ngibi ntabwo byo kujya mbyuka nkoropa iminsi yose. Rwose ndimo ndarira iyo yagiye kwiga, aho yahise se mama we azi ko wenda hari ikibazo yagize ko atagiye no kumureba, ko wenda nuko ari imvura araza kuza. Ariko ngomba kujya kureba mukecuru, n'ubundi mama naramubuze, mbona n'ubundi kuba hari sinzi ko biba bihagaze. Warebye muri envelope ukareba ibirimo, reba igihe ariko nayicarira impande nta no kureba. Ese ko mbona ari byinshi ra? Wagira ngo yari abizi ko saa sita tutararya. Yewe wakira, akira rwose, kari runini ra. Reba ikintu nk'iki mana we, katumusigire ishimwe. Ariko amandazi y'i Kigali aba anatandukanye n'ayo mu cyaro. Uribuka yose kwa Senga hirya hano hirya, cyangwa se baba we wabona siringana gutyo ugira ngo ziryoshye bite? Yewe ni ukubera no muri mirongo yewe. Ariko reka nkubwire wowe, reka ngewe nsohoke baragira ngo abaturanyi banafetse ubereke ko baguze irindazi. Yego, noneho nibabona musaza wacu yaje bahita bamenya aho yavuye. Abanyeshyari sha baragwira, nubabona baba baturaririye ngo batwibe ngo bazi uko bazanye amamiliyoni. N'ubundi harimo amadolari. Oya, oya, fasha no maboko ma. Fasha no maboko mwereke. Fasha. Oya mwereke. Murambaza iki mwanditse? Oya, fasha mwereke. Fasha musingi. Aha ndabona n'amasaha yagiye bwije. Uriya kiriya gikobwa nacyo kiba cyagiye kwiga, n'ubundi cyanze kugaruka. Ariko nizere ko buriya abona ahaye akazi bagakoze neza, ariyo mpamvu yatinze, nta yindi mpamvu yabaye. Kamuhamagare ahubwo umukobwa wanjye aze tube tumena habi. Mugwane, ngwino hano. Imyitabye. Ko watinze? Nari ndi gukora mu gikari. Mwaka imirimo yose wayirangije? Nayirangije, ariko akazi kabaye kenshi fe yatinze gutaha. Aha uriya mukobwa se wundi ubona atigira uko ashaka. Ubu yahuye n'abandi bamukomesheje. Ko natari ndi muzi, ngiye ndumva nagize n'ubwoba. Ni ubwa mbere se atinze gutaha? Uriya we ni mukuru, igihe cyose ashakira ari butahe. Nta bibazo. Ibibazo se byinshi. Ubu byaguhangayikishije ngo yagiye gute? Nasi umuntu wamwirukanaga mu rugo ukumva yagiye atari yataha, wumva biba atari ibibazo. Maburara yadukanye kuko n'ubundi asanzwe ataha. Ubwo se umuntu wese yajya kwiga ukajya no kwirirwa ujya kumushakisha? Njye nuko natabimumenyereye. Mwihorere, igihe nikigera araza, cyangwa banamushimuse. Ubundi se yari amariye? Nasi yakoraga imirimo mike yashoboye. Imirimo yabaye imirimo se nawe yari hano atuma imirimo yiyongera. Aba yigize gutya adashaka gukora ikintu na kimwe, n'isahani yaririyeho adashobora kuyoza, ahubwo niwe utuma akazi hano kaba kenshi. Ubwo se kugenda bwo? Aya, ahubwo nkubaze, umusaza wanjye yagiye? Mu kanya cyangwa akagiye arareka ku muhanda wenda. Umusaza umuhanda atangiye kumenyana n'abantu b'inaha ku buryo yagiye kubareka. Aha numvise yatangaye, sinzi ibyo agiye kureba, wenda ariko araba agarutse. Cyane iyo bakoranye urugo. Ubuse akaba yagiye kumureba? None kuki nawe ataraza, nawe akaba yagiye ku ishuri n'atara? Wenda wasanga yagiye kumureba, ariko ndumva nta cyizere mfite yuko yaba yagiye kumureba. Kabitegereza. Ndabona iri shyamba ryanjye rimaze gukura cyane. Uzi ko burya guhinga atari ikintu, guhinga ni byiza cyane. Ubu ngubu kino giti kizaba gihagaze amafaranga 25,000 nigikura. Bararwikira. Reka njye kumutera. Oya, wait, Nose byari bigenda. Niko. Byari bigenda. Sheri, Sheri we, ni karibu ku meza. Sheri we, ko watinze kuza, ubundi wabaye iki? Ngo igihe umuntu aba yahaye mu gitondo, sinakubwiye mu gitondo tukibyuka. Ubu ngubu umuntu aba yagiye kurya saa moya. Amugiye kurisha umuntu ibiryo nabi, ubu uzi ko hari resitora igeze. Niwe namuramukaga musigaye mubura ubundi mu mujyi wacu njya muri resitora ubundi kari hafi. Buriya ntabwo uzi ukuntu anasuzugura, ntiwamubwira ngo mujye ku muhanda agasabanguka. Ntabwo nahaye igitoki kamwe, ntabwo mbikunda kumvikana ko ari ubwa mbere. Utundi ibintu byose ni njyewe uzajya ubikora gusa, aha kandi ari aha ngaha aba ari ahasabaye. Ntabwo wamutumye isabune, ntabwo yaragiye. Igihe yagiye se ubu nkateka nkahisha nkegereza n'amasahani yumvaga ari mu biti. Ibijyanye no kubirya umuntu guhera mu gitondo, umusore ibintu bigiye biri kumanuka. Biramanuka. Ubundi si ubu wabisiga nkigendera. Horaho nkongera kubinkora. Umuntu azajya ahera mu gitondo. Se buri munsi uzajya unsigira ibiryo mbiryo njyenyine. Inshuro umuntu aba yiriwe yirukanka arimo ashaka amafaranga. N'icyo yashakiye byibura kugira ngo ubone ibyo kurya nabyo ukeneye no kugira ngo ubwiza. Ubundi bite byanyu. Ibite byanyu umuntu azajya yirwa arazerera ari guhiga amafaranga. Ngamba ntabwo bizongera. Ubu ibiryo umuntu abirya asanga. Ntabwo bizongera. Sheri Imana ibyawe mbabwiza ukuri ibijyanye n'ibyo ntabwo. Umuntu azajya ahanga ibyo guhera mu gitondo nirangiza abirye nimugoroba. N'ubu ngiye ko natetse neza ahubwo ugana. Ese urumva nawe kuganira. None rero kadogo yakinze usanga. Ntabwo bizongera. Ngerwe n'iki? Ntabwo mba ndi kwiga. Ntabwo ariko baba bagiye kwireba akazi. Ubu se ninde wakubwiye ko nagiye kureba? Wariye cyangwa byihorera? Shyira n'agasenda. Mana we, urugo rwose ntabwo rugira. Ushaka kujya mu rugo rwanjye uzabe wamugira. Waba umukobwa naguze agatoki kandi niyo urugo rwawe rwahana. Urugo rwawe rwahana ni hafi kazi. Reba nkumva nk'ufite akarimo. Ikazaza. Ntabwo bizongera. Teka kare. Ntabwo erega nanjye kugutonganya ndishimira. Sibyo? Apeti. Ibyo nabikoze kamwe kamwe konyine ndagwa agakaroni ndagatoya nta kintu. Ndeba urugi. Ngaho tugiye none mbona pe. Ushaka gutuma nkora ubundi uri umwana. Tuse ntabwo umwana. Niko ko mbona wambaye imyenda y'ishuri nkaba mbona hano bari bakuyoboye muri iri shyamba. Byari bigenze ute? Mbwira uko byari bigenze. Simpamagara ubuyobozi bubishinzwe bumfatire bari abantu mbwira harubaye iki? Ko mbona wambaye imyenda y'ishuri nkaba mbona wari uje hano muri kino gihuru muri iri shyamba ringana gutya niko mbwira. Byari bigenze ute? Mbwira nsobanurira neza. Sobanura neza uburyo bakugejeje muri iri shyamba. Nari mvuye ku ishuri. Maze ubundi bigenda gute? Gutaha ubundi bari abantu mbona baramfasha. Ubu ngubu iyo nonyura muri rino shyamba ubu ngubu byari kugenda gute koko? Mbabarira umbwire iwanyu noneho nkwerekeze mugezeyo. Nendaga kuhagera ntabwo hari kure cyane. Wendaga kuhagera ariko ntabwo uri kwansobanurira neza. Mbabarira unsobanurire. Ndabona abana kwangije cyane reka nkurandase ngugeze mu rugo iwanyu. Ariko ndabona wangiritse. Ariko n'ubutaha ntukajye unyure muri iri shyamba wenyine uri kubona ko rino shyamba rikomeye cyane. Byari kujya biryoshye. Biryoshye cyane n'ubu amazi yambaye. Amakaroni meza yakoze. Saka kuko abakatandukanye. Ubwo ubu nkawe koko aka kanya unaniwe. Bagusubize mu cyaro. Nabibonye. Ngo Fani yaramarira. Nyine nakunda. Nakundi nko kugira igihangano. Mama wese noneho byahise agatoki kahise Ntanshimisha. nagushimira.